tukarindagira duta umutwe ibintu byose tukavuga katwumva gaceceka abizi ku mwana wanjye na Migera hari anabizi neza ko ari uwanjye nawe umva niba ari ikintu kibabaje nta nshuti y'abagore nta nshuti bura nanjye nizeraga ngo mfite famiye ngo mfite abavandimwe ngo mfite ngo abantu nakwita ababyeyi baramije ikintu kimeze nka gutyo gahera niba ari ikintu kimbabaje buriya nuriya mugabo John nawe yarabizi yarinze yitaratambwira nkuru twarahoranaga mu ndege tukagenda tukabwirana ibintu byose ajya kuno kunyereka wasanga wasanga umugabo nta nibyaze ashakaga amafaranga cyakakoraga n'amafaranga kose gaho uri boss wacu mukazambona ibintu bimeze neza sibyo byemewe n'uwo nako ndi boss boss umuntu ntabyemeye nawe ni kwa ribyo aha cyangwa amafaranga ibihumbi na makumyabiri Mpanga yitsa ari wowe umubitse muri inzu yawe. Babone ngo ni yego ni yego none. Mbega umugore. Mbega umugore mbonye. Umva ku isi ya rurema nibwo wa mbere mbonye. Yitsa ari wowe umubitse muri inzu yawe. Babone ngo ni yego ni yego none. Mbega umugore. Mbega umugore mbonye. Umva ku isi ya rurema nibwo wa mbere mbonye. Karibu. Kutinjira. Ego. Sana ukayo uvuga ko maga ntwinjire. Maze cyo. Ikintu musuhuza. Sibintu bisigaye bimbaho ni ibiki kuko agira ko kwigira indyarya. Ikubaho ni ibiki? Ibyo wakoze se ntubizi. Eh? Ukayo nawe koko? Mbabara Flo ntago nshaka kuvuga nawe amagambo menshi abagore maze kubabona. Eh? Ere gushaka kujisha ngo nyereke ko nta cyabaye ntacyo nkwire kuvuga. Ariko abagore mwese mumaze kumbera bamwe. Karibu umuntu tuvuga. Mbaba sinshaka kwinjira iwe ntago nshaka kwinjira muhari. Ikinza yagenda kizi ndagikorera. Nta nzoga nta nicyo nshaka kuvugana nawe. Urumva? Giye ndashaka kukubwiza ukuri kose. Ibyo wakoze byose nibyo namenye byose. Nja kukubwira kuri umugome iyo mbimenye ntago mbanarabize umuryango ntago mbanarawizeye. Mbakore neza mbagire neza murangiza muhemukira umwana wanjye eh mupange kumutera inda mubikore ntabizi mugumana icyo kintu mugera muza mwiba umwana giye kayumba narindagiye mbakore biraka mugera mu makazi ku kwezi ntago nyumva ntago byose ubizi mutwara umwana nirwe mvuga ngo ibiki nibiki nibiki aho mbimenyeye byose mwimeshe ariko muteye muti kayi ibyo bintu ntagarukuri nuko riwari se ntagarukuri ntagarukuri gute ko byose ubizi Wari wowe n'umuhungu wanyu mwapanze gutera umukobwa wanyu nda mukamusindisha mukagira byose ndabizi nta nakimwe ntazi urumva nkubwire ntago nshaka kumva amagambo yawe icyo nzi cyo byose narabimenye namenye abo muri bo tekeza muzeye John ukuntu twabanye tugakorana diru nyinshi ntambwira n'ijambo na rimwe ubugome bwanyu ndara hanze ndara mu ndege ngo ndimo ndabakora ndimo ndashaka ko mutera imbere mwarangiza mukampimukira karakagena cyako reka nkubwire jewe Kayumba izina ry'Imana ngiye kureka umugore aho kujya ngo nshaka umugore nziyahura nta mugore nzashaka uko narababonye ari wowe ari abandi bose mwese muri bamwe nyigishwa gutyo ubwo rajya ngo mbabariye nka gusobanura sinshaka kumva ijambo rye sinshaka kumva kwanza fata bino bintu fata jewe akazi kanyu ndagasezeye singashaka jewe Kayumba nzirwanaho nimenye ibyo ni impapuro zisezera kayuware sibyo ari ukuntu ukuri Kwese nka gusobanura kuri ibintu byagenze. Nta buryarya bwa bishaka narakubonye. He? Kugezaho ukora bira bintu byose. Ntunambire nibura ngo kayu hari ikintu kiniki. Nkaba mbimenye hashize imyaka ingana gutya. Eh, mugira abantu beza mu ukuntu mwamvuriye, ukuntu mwangize n'umutima mwanteye. Kayu amakosa ndemeye nari yakoze ariko ni yanjye nyine.
Reka ngusobanurire. Ushaka guhakana ko muze byo natarazi ibintu byose. Ntabwo mwayipanze ntabwo mwabigane. We n'umuhungu wanyu. Ntabwo mwabigane yo kujya mu ntero mu mwana nda. Eh? Mwarangiza mukamwangaza kuriya. Buriya azabona umugabo. Naramubona semwe muza mujyana ko ryamwa mugize umugore. Eh? Ubura hori uri muri cyo mutwe ukagira ngo gese natari mutwe. Cyakora abagore narababonye. Na Fro. Niba ntarabonye abagore. Niba ntarabonye isomo ry'abagore. Nzajya kuryiga muri kaminuza. Ibyo ngibyo nibisezera nta mafaranga yawe nshaka ndabiza ukwezi kwashize nzarye ufite nushake ntuzampembe na konti yanjye nushaka uzabije ariko guhe no munsi ntago nzogiye gukora namwe cyakuri cyo nakubwiza ukuri do Kayumba nditonda ariko ngiye guhangana nawe ndagukora ikigari cyushye Fro ndaje nkwereke nkwerekaho mbera kaga utagira ngo nibiriye ibyo mwankoreye wowe na John mukampemukira kara kagenda Kayo watuje urababaye ndabije pe uko wambaye ingira ariko umenye nyuma ya nudatoragura amashashi uzamenye ko ndibaje Ndabigera gute none mama. Mais avez-vous testé? Ni bisanzwe bana. Sera none uramenye umuntu wakujyana passport. Ah, mi muri se kandi. Arabuza makuru nyine. Warabaririje se wowe? Uburyo umunsi ubona ngo wagiye muri celebration ngo warabiwa ko wari umeze muri kubyina insinzi. Utsinze iki yuko se bakwibye? Se ndabizi ngiye ngo twatandukanye imbuna. Ya bintu byaratubabaje umusaza nk'abantu bawe byaratubabaje kaje. Ko yari kukugira. Abantu bawe baha. Ese iyo ubabaye urya gusinda koko? Oya, ntabwo biri ari uko. Se nari kuba celebrity mbifitemo iyihe nyungu. Kumuko kwiba passport ya Imana ahubwo nari nifite utubazo kandi nagize utubazo birangiriza mu gacupa turo ehe wamenye nabyo byashobora kubindi none se bimeze bitungura panga ikintu uragenzura ngo umenye umuntu wabaho warakwibye cyangwa uko byagenze kugeza ubu hanyuma nta makuru mfite kabisa hari uwo bantu shose nanjye ntabwo nakubeshya se ariko njyewe ndatekereza uriya mukobwa uriya mushiri wawe njye niwe ntekereza pe kuko icya mbere wari ugiye kugenda urumva urabona ukuntu mwari mumeranye n'ishiri wawe njye ndatekereza yarageze agahinda agatekereza ukuntu agiye gusigara wenyine akaba yayikujyana Jee numva ari aho ngo nzi cyo nuko ringana. Mana ari giye nigeze ninjira hano mu rugo. Sanga urugi rwanjye baruciye tu. Nuko nabaye umuntu udakinga nyine siniruye mbyitaho. Ibintu byose nabonaga bihari. Passport ni akantu gatoya ntabwo nabita ko nibwira ko passport wayitwaye. Ariko nikiza kuri uwo munsi batwaye passport yanjye. Kandi umuntu watwaye passport yanjye ni umuntu wari uzi ko mfite urugendo tu. Gusa akaba ari nkane. Cyangwa ntaba tipe mu makaritsiye se wenda mvuga mbaza ngo akaba ari nkandi uruma agiye mpuzi nyine ariko ushobora no gutekereza wenda nko mu baniga bawe bajya baza bangaye isi kuko nta kigali ngira umuntu utwaye pasiporo ni mu bantu bari bazi ko mfite urugendo kandi abantu bari bazi ko mfite urugendo ni abantu bake cyane kuko biriya bintu byaratubabaje umusa ubungubu bamaze kumenyera ikirere cyaho bimeze neza byaratubabaje ni ukuri Ubu se urimo urapanga ikihe kindi? Usibye, ushaka kuriga biswi. Nimenye umuntu wankoreye pasiporo. Undi muzaba mwamenye uburyo ntetse. Ntawamenya wenda uzamumenya. Ubundi se uzamukora iki? Ko yaba yarayijyanye nyine byarangiye. Ibituzo byoroshye. Ntiwirirwe uvunika ubitekerezo cyane. Ariko niba umuntu nimenye umuntu wantwariye pasiporo ntimuzabona uburyo ntetse ariko
bizagutusha cyane mu buzima n'ibindi bisazo uzashakisha indi cyangwa se bigira ukundi bimera ariko ntibizatume utekereza ibintu byinshi kuko bishobora kubitekerezaho cyane bigatuma n'ubuzima bwa buri munsi byanga urumva rero ntuzabishyiraho umutima cyane abo ni umunyana njye nkibwinga nagucyosha ko byakirana no byakiriye ariko ntabwo bivuze ko ntabura gukurikirana uyu muntu wangenze kandi ntabwo ari kure yanjye none se ari itike y'indege biba expired urumva indege ariko ntabwo ari ikibazo ari ibibazo ntabwo ari amafaranga ahubwo ikibazo ni hari abari bagutegereje wenda mu kazi wari ugiyemo cyangwa iki ubwo nabyo byamaze kurangira none se ubundi urabakurikirana ibyiki cyane by'iki cyukora biriya bintu ariko nubwo ari ikintu bikirenga wagira ngo biriya bintu biratubabaje kabisa ariko paul musa n'ibindi bisazo ubuzima burakomeza tuba bimeze bite se mwa ariko umuntu uzi ko ntibitekereze ko shakora ari wamuhaye pasiporo yanjye si uracyari muri bya bintu bya pasiporo koko ko nibura numvaga hari ikindi kintu ku gitekerezo nge ku bibazo nifitiye wenda uzanye uracyari kubyawe ko biriya bintu byarangiye hari ikintu ubundi kwishyushya ahubwo njyewe muri mwamu nari mwamugaye ntabwo numvaga wenda ko ari ibyo wumvaga biguteze ko ari ibyo turi buganire mwana mfite ibibazo noneho byandenze neza neza ndashaka gukora ikintu ntigeze nkora mu buzima bwanjye tugeze kuza ubuhinge narambiwe ngiye gukora ikintu ntigeze nkora ndashaka kwirukana ndashaka gutandukana n'uyu mugore ariko ari umugore se wibosha ntabwo mvuga umugore nashatse ndashaka kwirukana n'umugore wa papa ave mu hano agende umuhose ntabwo uriya ni mwana uriya ni mukase ni mukadata wawe kandi mukase najya yigira abanyuko n'ubundi nawe urabizi ngiye gukura mama yakurize imbwe ubu bwo ntabwo uri mama yarandeze yarandeze ariko ubugome bwe urabuze wenda sinari kuba angana gutya nabwo cyangwa umeze gutya iyo nza kurerwa na mama hari ibintu ujya uvuga rimwe na rimwe ngo nta bwenge ndi muto ngiye ubuka mu bintu bwe muri igihe sinzi ubona ubona ndi ikigurya ntabwo ariko mvuze ari mbere icyo nsobanu gusa ibintu uvuga nyine urabuga ndabuga ukumva ibintu mu bwe arabuga nyine sinumara kumwirukana uzabigenza gute uzabona nandi si uzibona mu nzu umva ndashaka kumwirukana akagenda hanyuma nkahamagara agahera tugakora ubukwe tukabanamo hano ahandi akazagaruka ku ishuri avuye ku ishuri akazasanga mbana na mama we hano mu rugo urumva kuko uriya mugore mwana uziko ibintu byose uriya mugore yarabizi neza kuva mu ntangiriro yareze ahandi azi ko ari umwana wanjye na gahera aramurera arakura agira ibiki kugeza igihe aho twabimenyeye ejo bundi we yarabizi neza ko yarabishe yarambwiye tekereza kugira ngo umuntu atinyuke ngo ubizi nawe ugeze muri rana uko ubikoze ako ntabwo nawe byari inshingano ze kureba umwana utari uwe umwana afite ababyeyi ndetse na gahera ni nyina ariko sinzi uburyo ujya utekereza none se ubundi ni umwirukana utekereza ko bishobora kukurira kugira utangira urasana niwe umugore w'isezerano ariko yarasezeranye ubwo kuba yarasezeranye ntabwo bivuze ko njye nawe tugomba kuba yasezeranye na papa nawe rero njye nawe twasezeranye agiye mitungo iyo uri kuririmba n'ubu nawe ifiteho uburenganzira ubuhe burenganzira ntabwo yasezeranye na papa wese azajye guhiga ibindi sibyo namuhaye iminsi kandi hasigayemo mikeya ariko se ariko buriya ubishobora kubijyanye n'imirage y'uburyo papa yaba yarabyoroganije ntuzi ko none se yari kubyoroganiza ate uriya mugore binamutereje ko aribyo byahise bimwicira iyo yagiye ariko mwana nubwo bambwira ngo yari umupapa wiyubaka hano z'ubwenge kuba njyene yiyuba mwana n'umugore n'umugome yaramuroze ni ibibazo byabaga biri hano mu rwego rwanyu byose yarabirebaga by'imitungo kuko biri kose ari ikintu asize avuze ese ubusanzwe ni imitungo yose yarayishyiye uwo mugore uvuga ari we yanditseho ari we yabirikiyeho shaka reka urimo bitashoboka ubwo nyine ni kwa kundi umuntu ashyiraho iherezo ku wundi nahita mwica none numva ko bavuga nta nubwo natekereza kabiri ni uguhita mwica kuko nta kindi kintu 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 nta kindi kint
Iki? Anza abantu bapfa muri? Ni mu gihugu gifite amategeko, ujye ugerageza witwara kiti. Mu bintu byose, ntabwo amategeko yose ariko yubahirizwa cyangwa aca mu mucyo. Nabyo wari ubizi. Hari abantu barengana ubona yajya mu bandi barenganye n'imba yabo arenga. Usibye ko atanarengana mwe. Uriya mugore ni umugome. Ni indaya n'umurozi wenu impamvu wowe uvuga gutya ni uko utamuzi wowe urumva tekereza kugira umwana wanjye mumara imyaka 15 mumbana nawe hano nirirwa mushibaguza ngira ibiki ari umwana wanjye urumva ayo makuru yose yaza kamurizi neza anji umwana afite uburinda bizi anje agomba kuva ku ishuri uno mugore yaribagiranye muri kino gipango Inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago cy'ubuzima bwanjye Inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite.